Hello guys, ubwo rero nkababwira ngo twinjiye muri battle y'iyi week. Iyi ni week ya kabiri dutangiye ibintu by'amabattle. Narababwiye, ibintu by'amabattle bihagarariye nyine kuvuga ngo uyu muntu akora ino content agendeye kuri iki kintu. Rero namaze kubona indi recommendation irega Gatari. Njye nari nabonye imwe natuje gusa, nabonye recommendation yo kuri Gatari, ibintu akora nyine bitanyuze mu mucyo. Ibintu bitanyuze mu mucyo akora ni ibi: hari recommendation iri kuvuga ngo we yifashiriza abakire. Nyine wumva ko nyine we atanga plot zirimo amafaranga, nyine biba bisaba ibintu by'amafaranga cyane. Nanone izo nizo plot ajya akunda gukora. Iyo ngiyo rero nabonye iyo feedback, muri kuyibona hano kuri screen. Iyo feedback y'iyo comment narayibonye, just sinabigiraho ikibazo kuko nari nsanzwe mfite utundi tuntu dukeya. Ubwo noneho naje kureba, sinzi video nabonye yakoze, namwe muyisearchinge, ndi bushyireho izina ryayo ahangaha muyirebe. Iyo video ikintu navuga igambiriye kuvuga ngo mutange amafaranga mubone ibyo mushaka. Bivuze ngo niba we akora video agendeye ku bantu bafite amafaranga bonyine, bivuze ngo akorera abantu bafite amafaranga, ntabwo akorera se, ntabwo akora kuvuga ngo arabereka, oya. We ikintu ashaka views, agafasha abantu bafite amafaranga, nta kindi. Bivuze ngo aka kanya rero niba uri kureba ino battle, kora subscribe, ufungure inzogera kugira ngo tuzabane no mu yandi mabattle. Usibye ko ibyo atari by'ino channel yacu ikoraho gusa, ikora ibintu byinshi, usibye ko nyine twaje kureba akantu ka battle adusanga nyine ni akantu kafasha abantu. Bishatse kuvuga ngo iki? Umuntu udakosokeye mwino battle, nta kindi kintu, nta handi hantu wamukosorera, nta bindi bintu wakora kugira ngo agaruke mu murongo muzima. Bivuze ngo Gatari nawe ari mu bantu nyine bateye nka gutyo, ari mu bantu bateye gutyo. Bivuze ngo rero uri kubona ino feedback, ni video yakoze avuga ukuntu wabona views uzikuye kuri Instagram. Gusa ukuntu uri kubibona, ukuntu ayo mashusho ndimo kugenda nyakwereka, reba ano mashusho, reka dutangirire ku ya mbere. Uri kubona ano mashusho ukuntu ameze, bishatse kugaragara nkaho nyine ano mashusho agaragaza neza neza ukuntu wakwishyura kugira ngo ubone views ukoresheje Instagram. Bivuze ngo bisaba kuvuga ngo ufate amafaranga, amadolari, wenda nyine amadolari 10 mu gihe cy'iminsi 5, bakwamamariza video yawe. Gusa ibi bintu ntabwo navuga ko nyine aba ari views zitakuzamurira watch time, ni views zitazamura watch time. Bivuze ngo Gatari ikosore, ajya abahereza ibintu biri free. Ino video rero ntabwo zijya ziba ndende, ni iminota 3 n'amasegonda hafi 3, ntabwo zijya ziba ndende. Ubwo Gatari yumvise ibyo nibyo adakora neza. Bye, ndabakunda, ciao, tubonane mu zindi video.